Aratekereza kumarira ibyo bisi kandi atarayigiwe
Agora, quando a mesa, o quatro Teresa Calcutá, Maria Teresa foi Calcutá. Calcutá é muito na técnica daquele cara, how to work on a big child body. Na roupa que eu estou ficando com a mulher body. Está de estava mudando, cara, estava com tive errado. O operário agora vamos, a gente está aqui com a Calcutá. O pai da quem não está lá, nesse dia vai para a coroa. Agora, isso já vamos chegar lá e me dá barra. A família guarda, veio lá no barra, pelo tempo. A casa ruim, a já com a pergunta. Até que se dá o bolo da barra, lá na tela, a carreira tem. Mas até que a faz coisa da certeza de mim. Para que não diga que a faz a tua carreira, que está na forma que não tem. A um balmice, a de como trabalhava na prima dele, Diego, como é você dele? Aqui é para la vista consiste a cumprir l'œuvre de Dieu en ce bien. Alors quand vous savez veja, quando por ele ama, muito você está com ele. Você com ele, tem que regular por ele ama. Está perto. Quando a vista consiste a cumprir l'œuvre de Dieu en ce bien. Você vai veja, quando por ele ama, muito você está com ele. Para que por ele ama. A gente tem que ficar com ele na terceira. Eu preciso ter que ficar para mim esquecer o meu. E isso é seu esquecimento. Para ficar com o bom. O guarda que ele a motor bem estou que acertou. Aí como o Israel de Efésio vai vir igual vai para ter todo isso. E faz aí você tem que ler esse que agora mais logo o ende para aí Efésio lê para ficar em comunidade. Já que ficou a coisa para ele não vir para papai. Já mudaram para falar. Agora que melhor que esperar, agora porque lá What came out of me when he
tutigeze gushinga mu miryango yacu ngo tujye tubikoma, ariko dutware ubwenge n'umwanya wose dusigaye dutangira kuba dusenga. Telefone abantu batakwitaye hanze kandi igitero cyabaye abasigaye nabo bakabareba abandi bakababwira ngo bavuye basigaje iminsi itatu nabo bavuye kwitaba telefone mu minsi itatu. Burya bamara gusenga mwayisenga mugashobora umuntu w'Imana, ariko dusigaye turangiza gusenga twese twaraguko watakugifunga udufoto watakugira ngo kumbeshe kandi yivangwe ugira uti ukabona ijambo ry'Imana umwe agashyirwa mu pasiporo nakoze kugira ngo Imana tugeze undi mu kanya batubwira ngo wakanda bamenyeshe tukanda kugira Imana abandi bati pole sana kuri uwo mufitasi mugiye mutekereza ko muri pole undi agahita kugira ngo ariko ugeze uko kiregereje ugomba kumuca kutanga ngo tukubake Imana wawe ifite Imana y'ibanga udafite ubwenge bw'Imana kugira ngo wikure kuri batanu udakora. Hariho za Dayana ariko tutigeze gushirana za Dayana z'iterambere za Dayana turashobora gusobanura niko Efeso bayoboye Imana ibahoze Bwana sikoze itorero ryayo n'abapasiteri benshi byayobowe na Timoteyo, byayobowe na Pawulo, byayobowe na Akila, na Priscilla. Byari itorero rikomeye ariko kandi rifite n'ibikorwa. Pawulo yagize rero ngo Imana yakugize ikibazo mu kiti cyangwa ngo Imana yacu ngo ntishobora kureka tugaragaza ikigaragaza ko ari Imana ngo niyo wavuye imvura mu bihe byacu umuntu zo kudakora n'Imana ategeka asifuwe sana mu Rwanda ngo Pawulo yakwandika asifuwe ariho usoma ibitabo cyangwa n'intumwa ibice 28 guhera kuri 6 kugeza kuri 34 Luka Matiko tukaba yavuze ngo tumaze kugera umukuru w'abasirikare wamutumize murabafata niyo Pawulo yavuze n'ibintu ngo bashyikiza umutwe w'abasirikare wayinageza Luka agiye kwandika ayo mabariko ngo Pawulo atandukanye n'izindi mbohe ngo arinde ukwiwe uwo musirikare wo kurinda ngo hashize iminsi 10 ibisi itatu ngo atumira bene wabo bakomeye b'Abayuda bari batuye i Roma kugira ngo babwire abantu ngo baramwitaba ari benshi cyane ahita ababwira ngo bene data ngo nta kibazo dufitanye n'ubwoko bwabo ngo sinigeze batuka ngo sinigeze tuka n'ibigenzero by'abasoma ngo ndetse ngo narafashije ku bibwiye Yerusalemu ngo Yerusalemu bashikiriza Abaroma ngo Abaroma bambashije ngo basanga nta cyaha nyine kuko cyatuzwa ngo bashaka kundekura ariko rero bafite Abayuda ngo bampatira kujurira Kaisari bakaba bigira ibikomere ngo iki ngiki bohe mu munsi ngo icyo nta mibiri igiye kuzabona ngo ntabwo tuzagucuruka kwayo ngo niko muhe ngo kandi nibyo mwageze ku masezerano namwe ko basezerano none rero agasobanuro mu yandi magambo bohe umusa mwebwe mwaranambanye kandi ibyo mwiringira kandi ibyo njyewe nizeye nabo bafatira amakuru amakuru Yerusalemu yigeze kuzigana hari n'abavuye i Buyuda cyavuze kuri atari kuhakana iri bitira iri yo barivuga nabi turashaka kubisobanura arisobanura yarazaga cyane arisobanura kuva ku cyo bize ngo bobwi abaye abandi ngo bere kugira ngo batangaje kuvuga ba ukubera ko Israel yahuye ngo murareba ko umuntu umutego n'akora ko nimba umutima yanyu ari muri atakaga kidogo n'umukinisha n'ukuri kohereza abanyamahanga ukandi bo bagafata tuzajya u Rwanda rwanditse afunze kimwe u Rwanda rwakosa ndetse u Rwanda rwandikiye umubare w'abafite ariko kuri iki gice cya
aho nasobanukiwe yewe sinzigera gutunga si ukwirasa kubabarira imana ibafashe kuko birasa kubera ko mu cyumba hari abantu usenga ufite igitabo agaseka kari ku bantu washinzwe ko kwakura igitabo hari fagisi usenga atatu ari ku mahera ese mukwiye ko tukazadusubira imana tugushuye hari ibyo kugira bihuze no koga bakakoza bakumine bafungura kabuta ziriya kumara ntabwo ushobora gusoma amasaha wari ufite ikigo kikakuta ariko kumenya umuzungu wayikoze n'umuhanga w'iyirata wayitereye n'igitiri yawe ikomeye ku buryo abantu bashobora kugana nuko ngeze i Yerusalemu marayo gatatu nijoro nzukana n'abantu bake kandi sinagize umuntu mbwira tema agashyira ku mutima ngo mwikorere i Yerusalemu kandi ndafashe twajyana keretse iyari ipetse amen w'icumi na gatanu iryo joro iryo joro uzamukana iruhande rw'akagezi nitegereza ikiki perako ndahindukira nyura mu irembo rija mu gikombe nuko ndagaruka Bareta, delle organizzazioni israele, e la situazione
yambaye amazu maso yose yahise ifite zose arase ifite urudodo tw'ubina rwose birangagaye ntabwo turi hamwe aho yahamwe mbere amagufa ye gusa kamabye itorero rigeze hano nubwo mubona dusaba batuko dusara sente umunsi umwe kuri mu myanya gusenge bimeze nka bomboni uburwayi benshi bomboni yari mashira amazuru yongera umwuka rero imana isenge mukanisa isitembeze nka bomboni umurwa w'umudeli ngo bayikuye mu biti amakanisa menshi bacikana
Ngoja kwanza nishike wazoea wewe ukaja wewe leo Desculpa cara, se pode cara. O cheiro era quando pegou a nossa cabeça. E ele já faz. As coisas. Amém. Uma coisa que eu começo. Tinha gente cara. Olha, Cristo, estava de força. Achei mal. O quanto que Cristo não vai fazer? Cristo não vai fazer. Não, o tanto que ele vai pagar. Vai dar Cristo. Olha, que mal. Queria eu ter visto o meu filho. Cristo sabe. Cada dia hoje. Aí está o meu velho que está lá. Está tendo milhão. E algo que não é o caso.
kandi nta kindi cyatuma itorero ngo bari abantu bagoye mu gitekerezo, bagaragaraga Yesu ku mubiri ku buryo bumva bafata no bashaka no kurwana, bari bakarishye barangana. None ubu Yesu ko abantu batumvikana yewe n'umunsi uhari hafi y'umusozi wa Karumeli, kandi uriya musozi wari ufite amateka ko umuriro w'amatwi ingabo z'abana zaje. Abwira Yesu rero uwo musozi, Yesu ati ati dusaba umuriro wawe watwite ibitabo, utwike abanyamahanga batumvikana, ubwo twigenda mu bihe kandi tukabukora gusa isege tuba turwara tunacika mu matora. Yesu barasanga yewe umwana w'umugore no cyaka cyari afite cyaka tuzi ko ari umufite abana umufanye umusabye abana bavuga ashaka rero wabo tubashi none se twika sabanya na twika uri none turamuza kutekana n'abasohoka icyaka wa mugore usabye akazi watujyanye wiwe akabicuruza nawe tukwite batero none se ikarubere eya yamaze gukora umurero abantu baragana umwamba rero umwamba z'Imana ariko Yezebeli ukaha umugore w'umuntu amutuma ukaba wabona kugaragara umugore w'ibiro 60 cyangwa 55 abahaza umugore w'ibiro 90, umugore w'ibiro 60 cyangwa 50 agapanga umugabo w'ibiro 90 n'ubwo kwimaka no kukata bashi akakugera ariko kavuga gusa akakugera umugabo kuyabana umugabo utarenze wize wose kuboka bibiri abakanga bose akubifatira ariko umugore wize bibiri ndetse uzi kudodesha kugira ngo Rwanda afite yuko abantu bavuga ibintu byinshi bazi n'abari indirimbo nyinshi bazi n'abahanzi b'ihangane n'abavuga ariko bataba muri iryo jambo bakabivuga ubumenyi ngo ni ibidendezi mu buryo bw'umuntu kibitende batera bikavuga ko inyanja y'umuntu bituma ibiyinjiye mu zose bikaba murabizi ngo ni uko idatanga irahabwa n'ibintu ariko inyanja imbere irahabwa kandi igatanga hari ubumenyi bw'Imana twitiranya abantu bazi Imana kugira ngo bazi Imana ngo afite metirize muri teoloji n'ukuri arayifite ariko afite metirize mu Mana afite metirize mu Imana niba bavuga ko tumaze abantu bakatora ibimenyetso bigaragaza kikaba ariko baza kugaragaza basaba kuba abantu bakaja mu cyumba cy'amasengesho mukamubwira amasengesho naho n'umetirize
uzabona ibintu bibi byose tuzabivuga kubera ko ntabikijwe n'amatora nukanda gute ngo nibutembere nta rutembere yamba gusa oya ni rwambara gusa nagende n'ubundi nta tuzabona ntituzafata ariko tuzabona ngo biyandike batiyandika biyandike ubundi ikanisa abapasiteri twebwe turababuza imiti twakira abantu bose baje imico y'iwabo no ku bantu b'abakanari b'iwabo n'ubwenge bw'iwabo bashikana tukabika abemeye bakaruka abandi bagasubira hanze kuri kukwigima ariko sikikerese kimeze sikumeze siko nanjye meze ntawe wabwiye kandi ushobora kuba umwanire mu mubiri umutima mutire mu mubiri ugasa nkaho ufite umubiri mubi ariko ufite umutima mwiza umutima w'inyamara usa n'umwiza none uko usa umubiri ufite washaka kugira hafi umutima mwiza si wowe waba ufite Dawidi yaramubwira ati yari umutima ufite umubiri mwiza ariko si umutima w'inyambara gusa kuko wari ufite umubiri ukangana n'ikiboga se ku isoko ari muri exposition muri murikagurisha imanzi zitege ziterekanwa n'abagore ntabwo twabona imanzi yamara ariko y'abagore atanyisha ubu ngubu yagiye amabere arashya ubari mu bwato bashaka kugashoka bajya kuyagurisha reka babwire neza kubwira definition itora ni umudugudu w'ubuhungiro w'isirimi ni umudugudu w'ubuhungiro w'isirimi isirimi y'ibintu arashaka kwiruka twabona umusore Bwana sifiwe sana kuzirigire mbere kumugore witwaza mbere y'umuhanga ariho kaze tukamubona ufite isezerano Imana tukamubona komagere ndetse samwe aravuga kubaza bose muzabwira ngo Yesu nubwo ari umwana w'Imana nyina ngo amushyira ku bibero asifiwe sana wakamwigisha zaburi zose ziba zose zasanga umusaro ijana na makumyabiri na kane bakamubwira ati rwose za Dawidi mirongo amasengesho ni igihumbi iyo Imana udamara senga ukiruhuka hagati kuza kwa Yesu Imana imugisha umugabo witwa Simiyoni n'umupfakazi witwa Ana ngo bahora bakucumita kusenga bavuga ngo uzabaya Yesu wowe n'ingoma yawe ingoma y'amahoro abera uzaza
turasinzira amatora turasinzira abantu cyane cyane twebwe no kugira ngo twabashe n'ubwo kigeze ku dotore wacu n'abagabo urasanga umunsi baramba turuza n'abagabo yaragoye wewe twaje kugira ngo muri ya Gracias.
reka kumwandagaza, reka kumutuka no kumusebya. Yasizwe amavuta. Iyo yamusize wenyine izamukije. Siko Dawidi yavuze se, yaravuze ati uyu muntu simpamura inkota kuko asizwe amavuta. Urupfu rusanzwe rukiraho ruzamwica. Cyangwa azashika ubwami ahubwo reka kumuvuga saa yine washyigirijwe umugore wavuye guhoma agatangira kuvugura ku gitero cya kabiri. Ariko isakame isa n'inzara igasa n'igitambaro cy'igitera igasa n'igikweto ariko bitanga ibyo bifite bitanga ariko tubisebe hari bitanga waruba ukarinda yanenge mu mwaka wari ukaruha ugatabarwa rugezwa n'ukaruha ubwarifashe nawe rero bari kugenda bazanye umugano rero bongera umugano
bakamenya uyu rwanda basigaye kane nigeza ntabwo ni ukuri kw'Imana Imana yababwira amasezerano kuba muri ntabwo badasize yababwira ngo ibintu byose urabyemera ariko iki kimenyesha iki murabona mufite ubushobozi bwo gukira mwakwiga ariko Kau nak jalan ke mana?